Uyu munsi n'abatumiye turaganira kuri topic ivuga iti agaciro cyangwa se standard dushyira mu kutubaho gashobora gutuma tubona urukundo nyarwo cyangwa tugahora twibeshya inzira. Agaciro cyangwa standards dushyira mu kutubaho gashobora gutuma tubona urukundo nyarwo cyangwa tugahora twibeshya inzira. Turaganira rero turaza kuganira namwe turaza kuganira kuri iyi ngingo aho uyu munsi iyo urebye usanga yaba urubyiruko yaba abajene cyangwa abakobwa usanga buri gihe hari ukuntu tubaho bituma kenshi na kenshi bitubangamira kugira ngo tuzabone umukunzi nyawe cyangwa se kugira ngo tuzabone umuntu utubona ubona agaciro dufite kubera ko kenshi na kenshi usanga habaho kwirarira cyangwa se ugasanga harabaho ko uruhande rumwe ruzi ko mbese njyewe ndabaho ubuzima bwanjye ariko hari umuntu uzaza kunshakisha. Ntutekereze ko nawe ufite inshingano zo kuba washakisha umuntu muhuza cyangwa se mu rukundo cyangwa se mu buzima busanzwe ugasanga urashyiramo standards z'ubuzima nawe ubwawe bukugoye tuvuge nimba ushobora kubukorera amafaranga ari makeya ariko ukubaho ukigaragaza nk'umuntu mbese ufite ubutunzi bundi buhagije ku buryo usanga uko wiyitaho uko wiyambika aho ujya ibyo ubamo usanga ari navuga ngo ni nko kwisumbukuruza cyangwa se ukabibaho nk'aho ari ibintu bizaba sponsored cyangwa se ari ibintu uzagira umuntu winjiza mu buzima bwawe kugira ngo bikomeze. Ni ukuvuga ngo nk'urugero ushobora kubaho wenda tuvuge ufite ukuntu wikorera akazi kawe ukabona udufaranga twawe dukeya two kukubeshaho ariko kubera abantu tubona cyangwa se social media cyangwa se abo duhora nabo mu buzima ukumva urashaka kubaho nk'umuntu mbese umusirimu ibyo twese ubusirimu bujyanye n'ubusirimu bwo kwambara cyangwa se ubusirimu bwo kubaho ugasanga nimba ugize ukuntu ukusanya udufaranga nimba ukoze n'agasaving urashaka kubaho buri gihe uri ku mazi urashaka kubaho buri gihe ahahi yari ujyayo urashaka kubaho buri gihe nimba ari Dubai abandi bajya ukumva nawe ugomba kujyayo ove ugafata ubuzima bwawe ukabushyiramo indangagaciro zindi ukuriye ku bandi navuga ngo ukabaho ubuzima buhenze kuruta icyo wowe winjiza. Ni ukuvuga ngo iyo ubayeho ubwo buzima uko ugenda wigira imbere abakubona cyangwa se na wa muntu wateganyaga kugukunda arabanza akareba ati uyu muntu ubundi asanzwe abaho gute akareba rero ugasanga nimba wihanyanyaza ukajya kubaho ubuzima butari ubwawe nimba ushobora kuba uba ahantu habi ushobora kuba utuye habi cyangwa se ubaho ubuzima bwawe nyabwo ari ubuzima mbese buciriritse ariko mu bantu ugashaka kubaho ubuzima buri expensive hahandi nimba abantu bagiye kunywera ahantu hahenze nawe urajyaho kugira ngo batakuvuga cyangwa batakuvaho ugasanga nimba ari guhotera ajya kuri fagitire bashaka gushyiraho amafaranga bitangira na mirongo itanu amafaranga kandi wenda no kurya cyangwa se no kubaho ari intambara. Ibyo rero rimwe na rimwe wenda abantu benshi bazi ko urubyiruko cyangwa se abajene baba bazi ko wenda ari ukuryoshya cyangwa se ari ugutwika cyangwa se ari ko abantu bagomba kubaho ariko rimwe na rimwe ku musore cyangwa se ku basore muba muri kumwe cyangwa se mugendana cyangwa se ni umusore ubikora ku bakobwa mugendana icyo arareba akaba ati uyu muntu kabisa arihagije uyu muntu ufata amafaranga utanga amafaranga gutya uyu muntu ubaho gutya noneho akakubona muri iyo shusho ku buryo nimba ari umuntu ugufitiye n'urukundo wenda bari kukwaporocinga mukaganira ku byerekeye urukundo ntaba akikwegereye kubera ko bavuga ati uyu muntu ntabwo namushobora kubera ko abavuga ati uyu muntu arahenze. Ni ukuvuga ngo bimeze nko kujya gucagura nk'imyenda ukareba mbese imyenda iri class kandi wenda iyawe ariya myenda iri aho ngaho iri mu kigero. Ni ukuvuga ngo n'ubuzima tubaho cyangwa se umunsi ku munsi aho tuba usanga umuntu aturebera mu ndorerwamo z'uko turi kwitwara atari uko yumvisha ibitekerezo dufite ahubwo yabona uko tubaho. Ni ukuvuga ngo nimba ari umuntu wari uzi ko wenda mushobora gusangira ubuzima mukabana iyo akubonye akabona uri umuntu wambara ibintu bihenze dore ko no muri iki gihe hateye n'ikintu cyo gukodesha imyenda ugasanga ubaho mu buzima buhenze nawe nimba yaragufitiye urukundo agenda gake noneho nawe ubwawe kubera ibyo bintu warashyizeho ntabwo ushobora kumva ngo ntagushobora kuba uri umujene cyangwa uri umukobwa ngo witumbagize ibyo ujya za Dubai ukatire za Darisalamu ukatire za hehe hose nurangiza wumve ko uzashaka n'umuntu uri aho ngaho ubikuza cyangwa se ukubwira ati ntabwo nshoboye kubyafodinga kubera ko hari igihe kigera ugatekereza ko ya mafaranga wagiye ushyira muri ibyo bintu hari ikindi akaba akora yego no kwishimisha ni byiza ariko noneho iyo ubaho ubuzima ushaka kompresiyo n'abantu
mukubana mu buzima uburi gusetinga mu maso y'abantu butuma niyo yaba ari igitekerezo bafite cyo kugira ngo bakwegere badashobora kukwegera kubera ko bakurebera mu byo uri gukora bikaza rero kuza kubyara n'ingaruka mu gihe iyo umuntu aguhisemo wenda tuvuge na warihanyanyaje aravuga ati uyu mukobwa cyangwa se uyu muhungu ni umusirimu akunda kwambara ibintu bihenze akunda kujya hanaha nawe iyo ugiye kumukorera wenda amagift cyangwa se ari ukuntu mushakaho urukundo cyangwa se relationship utangira gukora bya bindi uzi uko akunda rimwe na rimwe rero urihanyanyaza nawe ukaba wajya gushaka amafaranga ku ruhande utwo ubona ko atubika hanyuma ikazakora ikintu kimwe kigusaba amafaranga menshi bikaba rimwe bikaba kabiri bikaba gatatu ubwo ubuzima bukaba bumenyereye gutyo icyo biza kubyara rero bibyara ko iyo bugeze imbere mu gihe noneho bisaba ko wenda hari relationship mwinjiyemo cyangwa se hari ukuntu mugiye gukundana bya bindi iyo standard mwashyizeho mutaratangira guteretana iyo muyigenderaho igihe runaka noneho mukageraho mukinjira mu cyo mwita ngo ni ugukundana wenda kubera ko musangira kenshi mugatangira kwitana sheri juju bikarangira mugiye mu rukundo niyo nta handi bigera ahantu muri rwa rukundo murimo wa wundi kubera ko wenda we uhanyanyazaga ukajya kuguza cyangwa ukajya gushaka amafaranga ku ruhande kugira ngo umushimishe kubera ko muri kumwe nta mwanya noneho ufite wo kujya kwepakwepa mujye gushaka ayo mafaranga ugasanga noneho wa wundi agize ngo ni ibintu uri kumwima aho rero niho ikibazo cyiza ugasanga umuntu mwakundanaga cyangwa se umuntu mwateguranaga inzira atangiye kuvuga ko hari icyo umwima kandi mu by'ukuri wenda atari icyo wamwimye ahubwo ari ukubera ko wagiye kumwimpresiyona noneho agira ngo niko bizahora uguze ya mafaranga ugasanga noneho harakugerekaho undi ushobora kuba umuha ya mafaranga noneho akakwita ko agukunda ariko afite umuntu usponsoringa ingendo zanyu cyangwa se usponsoringa urukundo rwanyu ibyo rero bibyara ingaruka kubera ko uba utabiteguye mbere niyo mpamvu nabazaga ikibazo nkabaza ngo kubera icyo ari ngombwa ko umuhungu yicara avuga ngo uriya njye wundi gushaka amafaranga kugira ngo ntazazane umuntu mu buzima bwanjye ntashoboye gutunga cyangwa se ntazazane umuntu mu buzima bwanjye tudashoboye kubana kubera ko ngomba kuba mfite ibingibi mfite ibingibi kubera iki byitwa gutyo kubera ko hari standard z'ubuzima twagiye dushyiraho ugasanga umuntu murakundana wowe ugatangira gutekereza ahantu uwo muntu yaba uko hagomba kuba hameze ukuntu hagomba kuba hasa kuruta uko utekereza urukundo mwajyamo ibyo nabyo si bibi ariko noneho kwirarira ugakora ibirenze nawe ibyo ufitiye ubushobozi hari abantu hanze ahangaha yiyima akaba atakwigurira urukweto akaba atakwigurira ipantaro akaba atakwigurira ikintu icyo ari cyo cyose ariko akumva arempuresiyona umukobwa akamugurira isakoshi akamugurira buri kintu cyose kugira ngo ngo mbese abone ko ari umuntu ushobora gukemura bene ibyo bibazo ibyo bibazo rero iyo ubijyanye gutyo hari igihe kigera responsabilite ufite mu rugo cyangwa se responsabilite ufite mu rukundo zigatuma bya bibazo utabikemura muri ubwo buryo wagiye gukemuramo kugira ngo umwemeze ugasanga rero niho mutangiye guterana imigeri niho mutangiye kuvuga ngo uyu nta kinkunda cyangwa se ugatangira gukeka ngo afite undi wa mubona asuhuje umuhungu ati buriya uriya niwe ubitera yabona asuhuje umukobwa ati buriya niwe ubitera ugatangira gukeka abantu ku buryo rimwe na rimwe nawe mu miryango utangira kubinjirira kubera ko uratangiye kubona ko ngo hari ibyo adakora ugatangira kugira ngo wenda hari ahandi bijya kandi ari uko bwa bushobozi yabaga yiharahaye kugira ngo akwemeze ibyo rero ni ingaruka zishobora gukurura ibibazo ku buryo ubuzima bwawe umeze nk'umuntu uri gutegura ubuzima ariko noneho witegurira n'icyobo cyo kuzagwamo ni byiza rero ko ibyo byose ubimenya mbere ukamenya ko ubuzima ubayeho ubundi iyo ugiye kwinjira mu rukundo cyangwa se relationship iri nyayo cyangwa se urukundo ruri nyarwo ni urukundo rutarimo ikintu na kimwe navuga ngo cyo kwirarira nimba urya ibishyimbo bisangiye na sheri wawe nimba urya capati rya capati bisangiye na sheri wawe ariko wiba urya capati ngo wumve sheri wawe uzamusohokana mariyoti kubera ko hariya haba harimo kwibeshya ni ukugira ngo ushimishe amaso unashimishe uwo muri kumwe ako kanya ariko noneho ubizi neza ko nawe utazakomeza kubishobora ikindi cya kabiri kugira ngo ujye mu rukundo nyarwo ni ibitekerezo bizima ntabwo ushobora kuba nawe uri umukobwa cyangwa se uri umuhungu ngo ubone umuntu mubana ukabona umuntu uri normal ariko yajya kugusohokana ukabona akujyana ngo tujye ahantu mu bwato ibubavu ukumva mbese abikoze rimwe ugategereza ukundi kwezi nanone yahembwa akongera akabikora ngo nawe wumve ko uwo muntu utari kumuvuna niyo mpamvu nabajije ikibazo nkuvuga ngo ese ubundi kubera iki byabaye nk'ihame ko hari uruhande rumwe rugomba kuba rushakisha yego byaba byiza uramutse nawe uri umukobwa
uramutse ufite amafaranga cyangwa se uzi kuyashaka ukayashaka mu gihe uzi neza ko hari urugendo mufite cyangwa se hari trip mufite cyangwa se hari uko mushaka kuba hawe mushaka gusohokera ku buryo umubwira uti hano hantu nawe ukamenya ngo igitekerezo cy'hano hantu ndabona hashobora kudutwara ibi reka tujye ahangaha kugira ngo wenda turebe uko twasevingira ejo ubundi uyu muntu niwe mushobora gukurana niwe mushobora kujyana mu rugendo mukagira igihe nimugera no mu rugo mutazajya muterana navuga ngo mu guteragirana responsibility ngo usange wenda mu rugo iyo udahari uri umugabo hari ibintu ngo bizwi ko abagabo ari bo babikora cyangwa se ugasanga hari ibizwi ko ari iby'abagore ugasanga umugore ibyo mu gikoni baramuhariye cyangwa se ugasanga umugabo ugasanga umugore ntazi nimero ya kashipaya ntazi nimero ya konteri y'amazi nta kintu kimwe ashaka kwikoza muri ibyo ngibyo ku buryo niyo yaba afite amafaranga ayafite muri mu rugo ugasanga n'undi muriro ushize araguhamagara kandi afite amafaranga wenda kuri momo ni ukuvuga ngo ni bya bindi muba mwarateguye ukumva ko hari ibintu umuntu agomba kugukorera wowe udafiteho donc wowe udafiteho responsabilite zo gukora cyangwa se ugasanga hari ibintu kubera ko kubaho uri muri relationship ubundi ni ukuvuga ngo ni uburyo bwiza bwo gusapotingana ntabwo rero iyo muri gusapotingana ibi byitwa ibyawe cyangwa ibi byitwa iby'undi ahubwo biba byabaye ibyanyu ni ukuvuga ngo icyaba cyose gikeneye uburyo buri financiere ni ukuvuga ngo yaba njye nabikora cyangwa se umufasha wanjye akabikora ntabwo ari itegeko ko umugabo cyangwa se umugore hari ibintu biremereye aba agomba gukora cyangwa se umugabo hari ibintu biremereye agomba gukora ahubwo kubera ko responsabilite muba mwazisharinze ni ukuvuga ngo mubana mumeze nk'abantu bari kureba mu cyerekezo kimwe ni ukuvuga ngo nimba muri kureba mu cyerekezo kimwe nta mpamvu yo gusiganira responsabilite niyo mpamvu n'uburinganire bwaje uburinganire bwaje kugira ngo dusangire responsabilite nimba uwo mugabo wenda kera bavuga ko umugabo agomba kuba yujuje inzu yujuje ibi afite ibi atunga urugo ibi byose bikaba byiswe umugabo ariko uyu munsi twese dufite ubushobozi bwo gukora n'umugore ashobora gukora ibyo umugabo yakora ndetse rimwe na rimwe usanga n'umugore ashobora kubikora neza kuruta uko umugabo yabikora cyangwa se ugasanga umugabo abikora neza kuruta uko umugore yabikora ni ukuvuga ngo inshingano zabaye rusange ku buryo nta mpamvu yo gusigana ibyo rero bitangirira he bitangirira cya gihe muba mukiri gukundana iyo ukundana n'umuntu wirarira ni ukuvuga ngo uko mugenda mujya imbere kwa kwirarira kwawe urakuvumbura bigatuma iyo umuntu yakuvumbuye kandi uri gukwirarira bitangira agutera icyizere iyo umuntu amaze kugutera icyizere rero nta kindi kiba gisigaye ni uko ibyo ukora akenshi abona ko utangiye kumuhemukira cyangwa utangiye guhinduka ibyo rero bibyara amakimbirane ariko iyo mwazamutse musangira responsabilite tuvuge ushobora kubwira umuntu utari ko ahantu tugiye kujya nubwo njyanye harahenda ese ubungubu wenda wateganyije gute se bimeze bite ese ubundi wowe urabona n'udukonsoma amafaranga angana gutya biri efekiti turaba tugana he mukabiganiraho atari ukuvuga ngo kubera ko umukobwa ari mwiza kubera ko umuhungu ameze gutya kubera ko umuhungu afite amafaranga yo hari abantu bavuga ngo bafite amafaranga yo gupfusha ubusa ariko nta mafaranga yo gupfusha ubusa abaho ubundi amafaranga yose aba afite akamaro agomba kuba akora iyo rero utangiye ahubwo kwita ko apfa ubusa nawe ubwawe uba nta mibare ufite mu buzima niyo mpamvu iyo utangiye ukiri mu nzira yo guhura n'umukobwa yaba ufite muwawe kwa kundi umuntu wenda ashobora kubona amikoro akiri muto ugasanga uko akura amikoro yariyongera uko amikoro yawe yagenda yiyongera ukwiye kuba ajyana n'ibitekerezo bituma wowe uzamura ubuzima n'uwo muri kumwe ntabwo ari ukuvuga ngo uzamure ubuzima hari abantu bamara gukora ibyo ngibyo ugasanga yasipendeza amafaranga ariko yaba yicaye ari wenyine akaba ari kwiganiriza ari kwituka ni byiza rero ko wirinda izo romoro cyangwa se wirinda uko kwicuza ugakora ibintu bijyanye n'ubuzima bwawe uko bugenda buzamuka kandi kubera ko wabitangiye uri mutoya cyangwa kubera ko wabitangiye mu gihe cyawe nta responsabilite uragira uko bigenda bizamuka ugenda winjiramo responsabilite neza n'amafaranga ubonye n'ubutunzi ubonye bukaguka kubera ko wabikuranye ndetse wabisangiye n'umuntu mu biganiraho nibona rero mu buzima ukabona umuntu ni umuhungu cyangwa se ni umukobwa ukabona buri gihe uko usipendinga amafaranga wicyo akora ni uguceza cyangwa se icyo akora ni ukuyarya nyine uko uyabonye akayakacanga neza icyo gihe ntuzibwire ko uyu muntu muzakomezanya noneho nugera igihe utabona aya mafaranga ngo wumve azaguma ari wa muntu
icyo gihe utabona amafaranga uwo muntu azaguhinduka ugire ngo ntabwo ari we kubera ko ntabwo azanatekereza icyatumye ayo mafaranga utakiyabona wazatekereza ko hari ibyo uri kumwima cyangwa se atekereza ko hari ibyo umuhisha ni byiza rero kuba uri umukobwa mwiza rwose abakobwa beza ndabasuhuje hanyuma ukaba uri umukobwa ufite ibitekerezo biganisha ku kuba indangagaciro zawe zidashingiye kuba ufite isakoshi iri class ufite ujya ahantu hose uko ushaka ahubwo indangagaciro zikaba zawe zikaba ziri muri uko setting ubuzima bwanjye ese birampa icyerekezo cyangwa nzava naho ngana atari ukubaho gusa ngo twuzuze inda turye tumwe twifotoze cyangwa se tube dusa neza cyangwa se tube tutwenjoyinga ubuzima ariko tudateganya ngo tuti ese mu gihe muye n'umuntu eyiga ashobora kuba ari umuntu udakunda ibyo bintu eyiga ashobora kuba ari umuntu udafite ubwo bushobozi kandi kubera ko wowe wenda ubwo bushobozi waba ukusanyije hirya no hino ushobora kugera imbere ntubone ko ukusanya ubwo bushobozi ukaba uri umuntu ugendera ku byo winjije mu rugo rero ntabwo ushobora kubaho ubwo buzima buri expensive mu gihe byari ukwirarira iyo wirarira ibintu biragucika rwose ugasigara wacanikiwe bigashobora gutuma tubona urukundo nyarwo cyangwa tugahora twibeshya inzira ni ukuvuga kwibeshya inzira ni uguhora ushakisha uvuga ko utarabona umukunzi wawe cyangwa se ko urukundo rutakibaho ugahora uzenguruka abantu kandi kubera ko standard washyizeho zituma wa wundi mwakabaye mukundana cyangwa se wakabaye ari urukundo rwawe mudashobora guhura kubera ko nawe iyo areba muri yangere y'ukuba uko ubayeho atabyafodinga akavuga ko mbese ubuzima bwatawe ushobora kandi wenda ari uko nawe uri kwirarira ikibazo rero kiragira kiti ese kuki biba nk'ihame ko umusore cyangwa umugabo ari ugomba kuba akora ibisabwa n'amafaranga yaba mu gutereta cyangwa muri kupe icyo nicyo tugiye kuganiraho ku murongo wa telefoni tukumva ibitekerezo byanyu isi wese malo halo mwiriwe neza neza mukaba ndamuherereye he nzeyimana jiribeho ni kigali uri kigali kimironko jiribeho wakurikiye ikiganiro ikiganiro nagikurikiye ni kiza cyane yego wakoze yego ariko nyine abantu natwe dukundana umuntu ni ukujya areba akanareba urwego nyine rw'umuntu agomba gukunda yego atari ibintu nyine byo hari igihe nyine umuntu akunda agakunda n'umuntu utari ku rwego rwe yego none se Gilbert urwego rw'umuntu ugiye gukunda usibye kubona uko asa cyangwa se kubona uko abayeho ibyo akunzemo uburyo abayeho hari ubundi buryo burebamo usibye ibyo ni muri ubwo buryo nyine umuntu abirebamo buriya se ntabwo byaba ari ikibazo kibyarana amakimbirane mu ngo kuba umuntu ashobora kubaho ubuzima butari ubwe kuko hari abantu avamo mu rugo tuvuga hejuru ibihumbi ijana ariko wamureba hanze ukabona abaho ubuzima bw'ibihumbi magana atanu hari n'ukorera ari munsi utageze n'umuntu rwose wamureba akabona nyine ararenga kubera ko bituruka mu kwiganana cyangwa se ibigezweho ugasanga umurara we ibintu byose bigezweho aremera akaburara ariko akabigeraho harimo nyine na ka gakondo nyine byose na ka gakondo nibyo rero usanga kenshi na kenshi bikurura amakimbirane kubera ko uko mugenda mwegera imbere bya bintu bigenda bigabanuka iyo bigabanutse rero utangira gutekereza ko ari umuntu wakwanze rero ibyo ngibyo ni ukubitegura hakiri kare wajya nawe kureba umuntu nturebe wa muntu uvuga ngo tujya aha akajya aha dukore ibi ugakora ibi ukareba umuntu nawe nyuma y'ubwo buzima ibitekerezo afite mu nzu bite kuko hari n'umuntu ugurisha ibitekerezo bye kugeza igihe mubaniye noneho ibitekerezo bye bikaba biraje bigasanga mutangiye guserera cyane rwose gusa iki kiganiro ni cyiza rwose urakoze cyane wateguye ibintu byiza cyane urakoze cyane Gilbert kuduhamagara uri komeza gukurikira live and life uzagira byinshi umenya arakoze Gilbert yatubwiraga ko ibyo bintu rwose bigomba guhinduka abantu bakajya babaho ubuzima si no kubaho ubuzima ushobora kubaho ubuzima wenda umuntu akaba yakubona ko wirarira ariko wenda ari bwo buzima bwawe ariko icyiza ni uko ubuzima bwawe buhana n'icyo uba winjiza isi wese malo halo mwiriwe neza mwitwa wandi muherereye he ni faranswa mwiriwe hano i remera yego
Murakoze cyane. Igihe ngo twaganiye urayibona ute uyavuga urayivuga nk'iki? Ngira ngo kamere ko umubwire n'abasore bari hanze hayo. Yego. Ndabazi benshi. Tubana muri sere ahantu henshi. Ugasanga ndashaka kugira kubwira ngo haraziranye batagize. Yego. Asenze akazi akajya gushaka kujya kunywera ahantu itsinda buri bihumbi bitatu. Yego. Akajyana y'umukobwa mu mafaranga yakoreye ukwezi kwese. Yego. Bakayagirwa umunsi. Yego, kugira ngo yemeze uwo mukobwa. Urumva neza, nyuma yaho nibibangombwa ko babana bizagenda gute. Niho rero hava amakimbirane, kuko buriya amakimbirane ntabwo ava gusa ku masambu cyangwa ku bindi bintu bitandukanye. Amakimbirane buriya atangirira ku tuntu dutoya. Ni ukuvuga ngo umuntu wakubonye umujyana ahantu hahenze, iyo mugeze mu rukundo akabona ntibimuha, ntabwo atekereza ko ari amafaranga cyangwa situwasiyo yahindutse. Watekereza ko uri kubimwima ko hashobora kuba hari undi uri kubiha. Niho rero usanga umuntu atangiye gucinya undi, niho usanga umuntu atangiye kujya gushaka ibitari ibye. Niho usanga noneho umuntu atangiye kugira ngo nta rukundo ugira cyangwa se ntiwahunze, ugasanga baratemana. Buriya rero impamvu Love and Life yaje ni ukugira ngo duhere hasi, tujye duhera mu mizi, dutegure ubuzima bw'ejo hazaza. Kubera ko udateguye ibyo ngibyo, urumva nk'ibyo ngibyo ushobora kubikora uri umusore, umuntu ntapfe kubibona, ariko wagera mu rugo za ngaruka zose wateguye mu busore no mu bukumi akaba aribwo ziza. Yego. Narindi kubaza ni kubera iki biba nk'ihame ko umugabo cyangwa umusore ariwe urebwa n'amafaranga, ariwe bikunda kurebwaho cyane? Hari ibintu ba jihadi babyuke bavuga mu gitondo we nawe ngo kubavuga ngo umugabo ntakarire ngo berere ngo n'abandi ngo wese umuntu. Yego. Hari ukuntu nyine sosiyete yaremye yarira umugabo kikamugeraho kikintu kiza kure kikaza muri twebwe, ariko mwibaze ati iyo umuntu umugore nabo cyangwa umukobwa ntabwo afite ubushobozi abakobwa bamuhereza amafaranga menshi cyane arenze imwe n'ayo umusore. Ubundi usanga ahanini bipfira ko urabona nk'ubu ngubu usinzira imbere urubatse. Urubatse ni ukuvuga ngo mu gihe wari uri gushaka umugore wawe, wowe wagendaga uri gushaka urukundo, ariko hari umuntu umeze nk'uwicaye umeze nka resebuteri utegereje ko mbese urwo rukundo rumugeraho. Kandi mu buzima bw'abashakanye umugabo agomba gushaka urukundo n'umugore agashaka urukundo, ahubwo bagahura akarusha. Rero aho ngaho niho byagiye birapfira, kubera ko iyo umuntu yishyizemo ko hari umuntu uzaza kumushaka, uzabirebe muri sosiyete abakobwa ubusanga bari ahantu bafite, reka nkoreshe iryo jambo nakwita ngo ubwibone, bwo kumva ko abahungu bari kuri iriya side baza kuza kubashaka. Ni ukuvuga ngo bari abahungu bisohokanye natwe abakobwa bisohokanye, byanze bikunze bari abahungu bisohokanye bagomba kuza kudushaka bakatugurira. Aho rero niho bipfira, kuko iyo utangiye wumva umuntu agomba kugushaka wowe utagomba kumushaka, niho hahandi utunze ibintu utigeze ukorera cyane rwose. Kandi iyo utunze ibintu utakoreye urabizi neza uko birangira bigucitse cyane. Yeah. Ariko turagushimira. Murakoze cyane. Ni ukuri turagushimira kubw'iki kiganiro, ni ukuri turagushimira. Murakoze cyane. Isibo rwose turayikunda kuko twisangamo. Isibo uhereye mu gitondo ukageza nijoro ni radiyo yaje gukora itandukaniro n'ayandi maradiyo cyane kabisa. Ndanazindukanye na Jihadi, ariko mboneyeho kubwira ibyo Brian mu gishingo yaba
Bije Brian yakiri umwami n'umukiza mu buzima bwe. Buriya Bije Brian kwakira umwami Yesu ni ikintu kinini ku bandi bantu bose bamukurikira, kubera ko hari na benshi bazakizwa ku bwe. Cyane rwose nanjye muri ino minsi mba nsengera hano ibintu nanjye rwose n'abakiriya ariko nanjye rwose yatumye nanjye nzakora ku cyo uyu munsi. Ubuzima bwose tugomba kubushyiramo Imana kugira ngo natwe tugire ukuntu tubaho bifite umurongo. Urakoze cyane kuduhamagara, kandi ugikomeza ukurikira ikiganiro Love and Life buri wa mbere saa yine kugeza saa tanu no ku wa gatandatu saa mbiri n'igice kugeza saa yine. Tuba tuvuga ibintu byose biri muri sosiyete, kandi ushobora kumva ugahindura ubuzima. Urakoze cyane, ariko nibyo kugenda uze kubisiguramo akaririmbo ka Bravan kitwa Marayika ka Bravan. Reka rwose ako karirimbo mitena bakagushyiriramo ngaruke mu kanya. Urakoze cyane. Ikiganiro ni Love and Life, turi kuvuga ku ngingo ivuga iti kubera iki ari hamwe kuba umusore cyangwa umugabo ariwe ugomba gukora ibisabwa n'amafaranga byose mu rukundo, cyangwa se ubuzima cyangwa uburyo tubaho, uburyo dushyiraho standards z'ubuzima bishobora gutuma duhura n'urukundo nyarwo, cyangwa se ugasanga buri gihe turahora tuyoba mu nzira. Ni ukuvuga ngo ubuzima bwacu uko tubutegura turi batoya, uko ubuzima usibye no kuba batoya, uko tutegura ubuzima bwacu mu gihe dutangiye kumenya ubwenge, usanga akenshi na kenshi bigira ingaruka z'uko tubaho mu buzima buri imbere. Dufite umuntu kuri telefone, reka tumwakire. Isimu ese malo mwiriwe neza? Mwiriwe mwitwa bande, muherereye he? Bavugana na Efrem hano mu karere ka Ngoma. Efrem mu karere ka Ngoma. Efrem, ikiganiro wagikurikiye? Iyo dosi ikaba kizona yumvise. Yego. Igihe rero ukuntu njyewe nsigaye mbibona ku bajyanye n'abantu bakundana, nzi ntabwo iyo rero ndayigeramo. Yego. Hazamo kwigereranya. Yego. Ukavuga ati runaka mfite inshuti yanjye y'umuhungu, ni urugero ndi umuhungu mfite inshuti yanjye y'umuhungu ariko twese dufite abafunzi. Yego. Noneho bo bafite amafaranga ariko njye ntabwo mfite ayahari. Yego. Noneho nkavuga ati reka nshake ukuntu ntakemeza umukunzi wanjye, nshake ko namera nka mugenzi wanjye nyine agasaba nawe ubuzima buri hejuru ya bwabo ndi bwa mugenzi we akamureba, bikaba nta hantu usanga umuntu agiye kwiba. Yego. Akenshi burya urebye na divorce ziri gukorwa ubu ngubu wasanga ari icyo kibazo kibitera kwigereranya. Usanga umuntu wakabayeho, niyo mpamvu usanga iyo urebye neza ugasanga divorce ziri kubaho uyu munsi, usanga ari abantu bagiye bihuza batari kugeza imwe. Ubundi urebye akenshi bakoze nk'ubushakashatsi wasanga n'ubundi ari uko nguko kwigereranya akenshi, kubera ko urasanga abantu bari mu nkubiri yo kuba njyewe ngaragare gutya kuruta uko waba mu nkubiri yo kuvuga ngo njyewe ndi uyu nguyu. Bahandi ubundi urukundo rw'iki gihe ntabwo, ubundi urukundo ni ukuba mucakara wa mugenzi wawe, noneho ubu ngubu rusigaye ruza ari tageti nkubona nk'iki bizajya bigenda. Kandi ubundi urukundo ni ukuba mucakara wa mugenzi wawe, byemewe kumubera umucakara. Hari urugero njya nkunda kumva rw'umuntu ukunda ururabyo. Abantu babiri, umwe akunda ururabyo akarwuhirira, yego, undi we akaruca akajya kurutaka mu rugo, yego. Abo bantu ni uwuhe muntu wa nyawe ukunda ururabyo? Buriya ukunda ururabyo n'urutera akarwuhirira. Ni urwuhirira aho ngaho rero, undi wa wundi unezezwa ruramamba, avugira mu rugo rukamamba. Nta hari runanuka, ubwo nyine wifuza yuko uwo muntu ubare umukunzi wawe umugejeje mu rugo, wowe wishimiye yuko akubera igikoresho cyo guhazira hari ku mubiri wawe. Yego. Ariko wa wundi urwuhirira we niyo yamubona yishimiye gusa nta n'ikintu afite. Yego. Aranezerwa cyane. Yego.
rero urakoze cyane ku bitekerezo byiza kandi ikiganiro Love and Life nizere ko kitajya kigucika niho tuganira ibintu kabisa byubaka sosiyete mu rwego uhereye hasi kugeza hejuru ngungu nkanjye sindagira muri yayo ariko niho ndi kugana nyine ubu ngubu wumva ko biba binyubatse yego kuko nzajya muri icyo cyiciro nyine nanjye nzi ko ngomba kwitwara niko bimeze kabisa Imana ikomeze ikwagure mu mpande zose Sibo kandi yazigiye rwose Sibo yaje gukora itandukaniro urakoze rejo urakoze umugoroba mwiza kabisa wo gukomeza dukurikire ikiganiro Love and Life bigezweho nanjye D4D ni kuri 98 n'ibice 7 Isibo FM radio yaje kugira ngo ihindure uburyo bw'imikorere ihindure ibintu byose ku buryo sosiyete izajya yumva radio mbese ikagira urwego ivaho ikajya ku rundi rwego turi kuganira rero kuri topic twashyizeho uyu munsi topic ivuga iti uburyo cyangwa se agaciro cyangwa standards dushyiramo ko tubaho gashobora gutuma tubona urukundo nyarwo cyangwa tugahora twibeshya inzira hanyuma ikibazo kiragira kiti ese kuki bisa nk'ihame ko umusore cyangwa umugabo ari ugomba kuba akora ibisaba amafaranga yaba mu gutereta cyangwa muri couple aho rero niho turi kuganira tureba uburyo abantu babaho ugasanga umuntu arabaho ubuzima butari ubwe kugira ngo abone umuntu yabonye cyangwa bahuriye ahantu rimwe na rimwe ugasanga nibyo bagenzi bacu baduhamagaye ku murongo wa telefoni bagiye bagarukaho ugasanga umuntu arahura n'utari we kubera ko uwo bahuye ni umuntu wiraririye wenda yakoze yakotije cyangwa se yabitse udufaranga kugira ngo agere aho hantu cyangwa se ayambere uko cyangwa se asuko kugira ngo iyo mpesiyone abo bagiye guhura rero nawe ukamubona ukavuga ati iriya ni myiza ugahita ujya kuri iyo standard ugatangira kumumenyera ibyo bintu kandi wenda we yari yipashe muremure najya rero mu rukundo ugasanga kubera ko iyo mugiye mu rukundo za responsabilite wagiraga utari kumwe n'umuntu noneho zitangira kwiyongera iyo ziyongereye akabona bya bindi yamuhaga mu gihe mutarimo mwakwinjira muri relationship iyo atangiye kubona hari igihindutse agira ngo n'undi muntu biha cyangwa se akagira ngo ntabwo kimukunze cyangwa se ngo yaramuhaze aribyo biriho cyane ugasanga abantu barabyitirira ngo urukundo ntukibaho kandi urukundo ruhari cyangwa se ugasanga umuntu arabyita kutakimukunda kandi wenda uramukunda ni uko bya bindi nawe wagira ngo umubone bikaba byiza rero ko mu buzima ni byiza ko tubaho uko tureshya kandi noneho iyo waba uteganya kwinjira mu rukundo n'umuntu ntubebe ngo urebe uko asa kubera ko uko asa gushobora guhinduka cyangwa se ngo urebe uburyo abayeho nimba ari umuntu wirarira ugasanga aranywera mariyoti wenda afite ibyo bitatu byo kugura fanta ugasanga agiyeyo aranywera iyo fanta yicaye kuri kontwari wamubona ukavuga uti buriya nibwo buzima bwe nawe ugatangira kuba umubwira uti nagiye gusohokana wenda nawe uri gafishi w'aha ngaha utangiye kumusohokana umujyanye muri mariyoti ufashe amafaranga wahembwe yose murayaririye cyangwa murayanywereye ejeje ubundi ukabikora rimwe ukabikora kabiri yaba kukwemerera urwo rukundo mwajya mu rukundo akabona bya bintu utangiye kugenda gakeya kubera ko responsibility za ziyongereye noneho uko mugenda mubana muri ubwo buryo ni nako iyo mugeze mu rugo bihita bitangira kuba rwaserera kubera ko icyo gihe mugera mu rugo ugasanga aracyashaka kugusaba bya bindi wakoraga akabona nimba wahinduye nk'umujyana akabona ibiri cheap agatangira kugira ngo ni urukundo rwahindutse cyangwa se uko wamukundaga byahindutse ariko kandi yitiranyije ibyo yabaga wirariyemo ni ukuvuga ngo rero niyo mpamvu ugomba kubaho ubuzima butuma ukubonye wese akubonana indangagaciro kuruta uko yakubona ibyo mbese we wiyongereyeho kubera ko ibyo wiyongereyeho bishobora kugabanuka cyangwa se bikabura turagaruka nyuma y'iyi ndirimbo tuvuga inama y'umunsi mbese tunaganira tugana ku musozo hanyuma ikiganiro twongere tuzagaruke ku wa gatandatu nk'ibisanzwe tuganira n'abatumirwa nabo tubabaza uko babyumvira aho twagiraga tuti standards cyangwa se agaciro duha uburyo bwo kubaho ni gashobora kudufasha kubona urukundo nyarwo cyangwa se tugahora twibeshya inzira aho twari dufite ikibazo kigira kiti ese kuki bisa nk'ihame ko umusore cyangwa umugabo ari ugomba kuba akora ibisaba amafaranga yaba mu gutereta cyangwa muri kapo cyangwa se muri couple ni ukuvuga ngo rero dusoza kugira ngo dusoze ikiganiro inama nabaha abari badukurikiye ni uko
buzima bwose tubaho tugomba kumenya ko ubwo buzima butwishyura mu gihe kiri imbere no kuvuga ngo uko usettinga ubuzima uyu munsi niko ubwo buzima bwawe muri imbere bizagenda ni byiza rero ko ubaho ubuzima bwawe kugira ngo mbese wirinde kuba umuntu yakubona mu rwego utarimo kandi iyo wayeho ubuzima bwawe ntekereza ko cyangwa se niko bimeze ntekereza ko ukubona uwariwe wese niyo agiye kwa approachinga bitewe n'indangagaciro wakubonyeho ni byiza rero ko nimba ushaka kuba mu rukundo cyangwa se nimba ushaka kuba ku buzima bw'ejo hazaza ni byiza ko wirinda kubaho ubuzima nakwita ngo mu buzima bwo kwirarira cyangwa se mu buzima navuga ngo burimo gushaka kwereka abantu ibyo utari byo ni byiza kwiga ko iyo ushaka ikintu gifite karite ni byiza ko nawe ugenda ukuri nimba hari uko umeze witira cyangwa se wifata ibiri hanze yawe ngo wumve ko ari byo ukwiye kuba wereka umuntu yaba uzi cyangwa utazi kuko ejo bundi ushobora kuzahura n'umuntu ariko kubera ko wishyize kuri standards ziri hejuru ugahura n'umuntu utari uwawe yazagenda yagira imbere rero agazasanga bya bindi byawe kwirarira niho nta handi usanga mutangiye gupfa ubusa niho nta handi usanga hatangiye kubaho icyo bita amakimbirane ni byiza rero ko ubuzima ubaho ubutegura bijyanye n'icisho uriho kandi ukabaho uko nguko kuko uko ubayeho biragenda bikabyara kuzahura n'uwo muri standard zimwe rero ikiganiro ni Love and Life mujye mukomeza kugikurikira ni kuwa gatandatu saa mbiri n'igice kugeza saa yine ndetse no kuwa mbere kuva saa yine kugeza saa tanu tuba turi kuganira kuri topic zitandukanye ndetse tuvuga ku bintu byahindura ubuzima ndetse byanagufasha kuva ku rwego rumwe ukajya ku rundi rwego ikiganiro cyacu rero nakagaruka nababwira ko mu gihe tutari mu kiganiro mwambona kuri social media zanjye didimuke akarongo ko hasi d4d kuri Instagram hanyuma kuri Facebook nitwa didimuke hanyuma kuri Twitter cyangwa se X nitwa didimuke aho hose ushobora kuhajya wajya mu box ukanandikira cyangwa se waba ushaka kunyandikira ari igitekerezo cyangwa se inyunganizi cyangwa se icyo ushaka kutuganiraho cyangwa se hari ikindi wowe ukeneye ko tuganiraho kiri personal wanyandikira kuri WhatsApp kuri nimero 0735 mirongo inani na gatandatu aho ngaho nabona igitekerezo cyawe kuri WhatsApp hanyuma tukaba twakiganiraho cyangwa se tukaba twabatumira mu kiganiro tukakiganiraho birambuye ushaka rero kwamamaza ku isibo cyangwa se muri iki kiganiro wakoresha umurongo ukurikira ni 0778825571 hanyuma ushaka gukurikira isibo kuri social media kuri Facebook ni Isibo TV hanyuma kuri X ni Isibo TV official hanyuma kuri Instagram ni Isibo TV radio hanyuma kuri YouTube ni Isibo TV and radio official ahangaho kuri YouTube musangaho ibiganiro byarabaye niba wacikanywe ushobora gusangaho ikiganiro ukacyumva rwose cyo kiriho cyose rero ikiganiro cyacu nakagaruka reka tuzongere ku wa mbere mbifuriza gukomeza kugira icyumweru cyiza ndetse no kongerwa na gahunda za Isibo 98 n'ibice birindwi ngiye na D4D nshimira ekipi tekinike yadufashije Dani Boychopa ndetse na Bishop badufashije kugira ngo iki kiganiro kigereho nshimira n'abandi bose mwari mudukurikiye kugira ngo twungurane inama ndetse tuve ku rwego rumwe tujye ku rundi rwego ikiganiro cyacu naho ku wa gatandatu n'abatumirwa murakoze mugire umugoroba mwiza turabakunda cyane.